avuga byose Rayon Sports abafana bayo ibyabo bishingira ku byishimo simpamya neza ko ari umurayo wari uri muri stade ku munsi wejo afite umutima mubi afite uwarakariye afite uwo yanze sinzi niba barayo babyumva neza kiriye nicyo cy'ingenzi mu gihe kidahari kipe ntibihari Rayon Sports itaguza abakinnyi ntago iba ari Rayon Sports. Rayon Sports itashimisha abafana bayo ntago iba ari Rayon Sports. Uwaba yiyoboye wese uko aho yaba aturuka hose uko yaba yaraje kose ntacyo biba bimariye abafana ba Rayon Sports. So ibi nibyo umuntu wese ukunda Rayon Sports aba yifuza. Rimwe na rimwe hari n'aba jyewe ubwanjye hari abakeba ba Rayon Sports. Bambwiye banyandikiye bamamagaye barambwira batariko ni wowe uri muduteza Rayon Sports izo pressure zanyu ayo magambo yanyu uko kweguza komite niko kuduteje Rayon Sports iyi Rayon Sports turayikizwa n'iki kubona ikangutse ikaba irimo igura abakinnyi turacahe turajyahe turayikizwa n'iki uwanga reyo nibyo yifuza yakaba yifuza kuvuga ngo abakinnyi beza bose ikipe izatwara igikombe kandi ntabahari ariko Rayon Sports yo yaguze umukinnyi akaza umureyo wese arabibona arishima ngira ngo nta muntu ukunda Rayon Sports ushobora kubona image nk'iyi ngiri kuri YouTube ngo avuge ibihabanye no gukunda Rayon Sports uko niko kuri kufite ishingiro kuri Rayon Sports igihe cyose uzayiyobora bwana Jean Fidèle nta ukwanga nta n'ukwanga nta n'ufite icyupfa nawe ariko udagura abakinnyi bashobora gutuma Rayon Sports itsinda simpamya ko hari uwagukunda hari uwaguha amashyi aba bafana buzuye stade bazamwe no kumva ngo twaguze rwatubyaye nubwo wenda afite imvune ariko azakina haje umunyakenya haje umunyamari haje umurundi haje mukanya niba minota idukundira turajya kuri match nyirizina cyangwa nge naravuze nti nshaka kuzatanga ubutumwa kuko ndi umuntu wagize amahirwe yo gusa nk'uwumva ndetse no gusobanukirwa what's next kigenda byibuka hari mu kwezi kwa 11 nyitangira gukorera muri iki kiganiro ngira ngo ndi umwe mu bantu bahuye n'ibizazane byinshi karenzi urabyibuka kugeza nubwo bageze kuri famiye yanjye ndavuga reka mbibika hari ariko umunsi umwe nzabigarura ngira icyo mbivugaho ariko icyari gihari ngira ngo ikintu kimwe mu bintu byampaga icyizere uko munzi ni umuntu iyo yavuze ngo abantu bambwiye ikibazo bafite tugiye kugikemura muziho icyo nakwita kutibeshye ndi kuvuganya ku ba perezida wa repubulika ikibazo cya Rayon Sports yaravuze ati ngomba kugiha umurongo aba bantu twavuganye bajye gukemura iki kibazo cy'ikipe ya Rayon Sports ndi kuvuga minisiteri ya siporo nyamara navuga ngo nk'umuntu ufite ubwenge naravuze nti reka mbanze nkurikirane tugenda byibuka naho nakoreraga mbanze menye background bitari byo kuvuga ngo uyu mugabo wenda ni umuntu utabaga mu mupira gusa ni umuntu utakurikiranaga umupira bya hafi bya buzima wenda yakundaga iyo Rayon ariko ntiyazaga ku kibuga bariyo ntibamuzi mu buryo bumwe ndetse n'ubundi biza gukubitiraho ko nagize amahirwe yo kuganira nawe ni umugabo uri wise ni umugabo ni umunyabwenge donatire umugabo bita Jean Fidèle arambwira ati ikibazo gikomeye ikipe Rayon Sports yari ifite nicyo cyari kigoye icyo atigeze mentioninga mu izina kigomba kumfata nka sezo nk'ebyiri ubundi sezo ya gatatu tukarwana no gukora ya Rayon Sports ikomeye ya Rayon Sports urumva se ihatana ariko noneho twizeye ko bizahoraho bitari buze nyine bitari buze kuba umutwaro bitari buze no kuvuga ngo duhore tuvunisha aba bapapa nangwa ahubwo nangwa bisabe ko dushyira hamwe nimba ari muvunyi uhari dushyiramo ibyo kuvuga ngo rekavunike aspending ku giti cye nimba ari gacinya nimba ari nde ahubwo kibi ikintu kiri
siri hamwe niyo mpamvu yahoraga vuga ntabwo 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 reka mace mu jambo nambere nambere ntabwo Rayon Sports yigeze ibaho gutyo ahubwo waguraga abakinyi ugashaka insinzi bose bakajoyininga juste nico ndi gushaka kuvuga bagafasha iki nico ndi gushaka kuvuga nuko ngo ari gihe nuko ibyo byarabaga kugura abakinyi ugashaka insinzi abafana bakaza kukibuga ariko umufana agasigana ka kantu kavuga ngo ariko se next time aba yadahari byagenda gute nuko ngo kwari nko kubaka nk'icyo nakwita nka system irambye ihoraho ikipe ya Lyon Sport uko ngiyewe nkimara kubona bino bino ariko subu ko muri kubona n'ubuyobozi icyo kivuga ni kimwe icyambere gikomeye neza no igikombe cyatashye mu kibuga turi kuvuga aka kandi turi kuvuga ikibuga ikirebana no kunga ubumwe ubwiye se tayari bira bwaje tayari biragaragara ku maso abantu bari kubwiyunge tuhamya ko bwaje na kwijana ubwiyunge ni process ntago ari umuntu umunsi umwe ariko ko nakubwira ngo ishingiro y'ubwiyunge bw'abareyo ni ukubona ko buri wese uri muri reyo yifuriza ineza reyo cyane kuko yifuriza ineza nuko yikorera ibyiza yes nuko yigurira ibyiza ariko nibuje sibyo deja batari bakuze hafi mu muryango wabo hanyuma bakanabona ibikorwa byawe bibiganisha ku neza ya reyo aho wabikweshoninga abafite rezo yes aho ngaho completely wabufite rezo cyane ariko byibuze uwo ari we wese amaze kubona ngo ibintu biri mu nzira imeze gutya kuko nk'ubu ngubu ngira ngo hari umuntu twaganiriye yambwiye ati navuye kuri stade nari nzi ko ndibuze kujya gusangira n'abavandimwe niko yambwiraga mutaramo ariko umusiyo zamufashe amagara madamu aramubwiye ati nyuma y'igihe ngiye kubona yareyo najyaga ndara nkubwira ngiye kubona yareyo abantu bifuza kubona mu isura yayo ejo tuzabigaruka kandi tugera mu byo mu kibuga ariko felicitation ntago nabura kuyivuga nari nzi ko ngomba kuyivuga ku mugabo bita Uwayezu Jean Fidèle Tayade ni umugabo nuko ngo marigre yuko yahuye nawe n'akazi gakomereka byite gutyo ko komite ntago bamuhaye bahafi ko byari uko byakagombye kandi nzibyo twagiye tubigarukaho kumva ngo aka kanya Roger ntahari kumva kanaka ntabwo hari ariko this time aho reyiri byibuze umureyo wese wamubwira ngo reyira hari reyira komeye none na structure bashakaga isa nk'iri ku murongo nawe nibyo yavuze no muri speech ndamukotinga yabwiye PS aramubwira ati nk'umuntu uhagarariye ministere reka tugutume utubwire udushimire utubwirire nyakuba perezida wa Repubulika yuko abareyo tumushimira urumva kandi bibaye ngumwe n'igihugu twakimenera amaraso iyo ni message ikomeye abantu bumvise speech ya perezida wa Lyon Sports Retard de Jean Philippe tuzayigaruka ku buryo bwo yabare bashaka nyuma y'ibingibi bashaka ikimuga makibonye umuntu uwo ari we yatwara igikombe nyuma y'imyaka ingahe cyangwa umva aho ni abareba bashaka sasa nshaka no kugira ngo rw'abakinnyi bimeze bite mu kibuga kimwe ibintu bituma abantu baba strong ni ibintu byinshi biri negative duhura nabyo ngira ngo mwarabimbwiraga cyaje ntarabimenya ariko ndi umuntu wakomejwe cyangwa se wahuye n'izo challenge reka abantu bose bagiye basa nk'aho banchallenginga negative mbashime kuko hari ukundi kuba strong muri njye mwanyubatsemo ntari hari nzi ko nakwibonamo kubera ibintu by'ikipe ya Lyon Sports igihe aricyo ni kimwe Karenzi yabivuze neza nta muntu n'uyu n'umwe ushobora kwanga ikintu abona ko gitanga icyizere nk'ejo twogeze umupira ndi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wacu twa Shafi Shafi ibyo byaragize kuri Revo uti kagabo harundi aramubwira ati ngenda gutwara mwambike jezi ya Kiyovu yambara Kiyovu ariko yambwiye ati iyo jezi ndanisanga mu rwo ikibazo kiravuka amaze kubona ibintu biri kubera kuri stade ya Kigali so bigaragara ko level bigezeho urwego biriho hari cyo kwishimira gikomeye cyakozwe nubwo ni mu process haje ntekereza ko harimo ni challenge ya covid attention ntabwo byari byoroshye umwaka wa mbere urimo covid umwaka wa kabiri abantu badahura guhura bigoye ndibuka arugize kutubwira inama yigeze kuba ngo muri covid mu buryo bwibanga rikomeye ariko umuntu umwe ngo abavamo arabatanga hano ari kubera inama y'abareba bakomeye so bivuze ngo hari challenge nyinshi ariko nyuma y'umwaka umwe covid abantu basanga ari kugenda igenza makeya hari icyo twakwita nka flame hari bishashe turi kubona ejo wenda tuzagira umwanya uhagije kuri squad ntabwo tuvuze kuri squad ntabwo tuvuze kuri speech ya president ntabwo tuvuze hari ikintu kimwe abareyo bakwiye kumenya kugura abakinnyi ni byiza
ni kimwe ni na cyiza ariko igikomeye kurushaho ni maintenance management y'abakinnyi muri sezo so abakinnyi bazahembwa ikintu gikomeye bazaza bategura gute imikino ibikino sibyo ni ikintu gikomeye kuruta kugura abakinnyi ushobora kugira abakinnyi bakomeye ariko management yabo maintenance ya group ikagorana yes step ibikomeye yes hari byo gushima ariko hari nibyo kwibaza hari nibyo kunenga ejo tuzabigarukaho bavuga ngo abantu gukora nabo ko staff tuzabigarukaho ariko umuntu bita Aringingo Francis Christian hari utu detail duto kuri nge numva nifuza kuyarenga sibyo hari utu detail duto wenda ningira opportunity yo kuvugana nawe nzayimubwira ko nta namwe ndahura nango mbimubwire ntago nabivuga ko n'utuntu duto ntago nabivuga hano nango utwo tu detail ni naturenga akse ni ikipe narembonye hariya iri mare umwataka wanyu w'umunyamare ngo kiyovira mugerereje uriya ntibankoroge kiyovungira mugerereje umwataka neme kiyovungira mugerereje urambaye gatatu uriya Traore ni muzima ntibanyobye abareko batamwemera eh oya kiyovungira mugerereje tuzabigaruka ejo nzatanga facte n'impamvu mvuze gutyo katwigendere kiyovungira mugerereje Deyo amakuru yarari nuko bisa nkaho yari bigoye kumusinyisha ariko biragoye bamwe yari umuntu wamagaye mu gitondo kare kandi rero yimufiteho ikibazo nyine rero yimufiteho ikibazo niba mfite aramusinyisha